tubahaye ikaze mu kiganiro cyacu nezerwa show aho mukigezweho nange Jihadi aho tubagezaho amakuru atandukanye amakuru y'ubukungu amakuru y'imyidagaduro ndetse n'ubuzima bwiza twaje twagarutse tuzanye amakuru mashyashya umwaka mushya nkuko tubibabwira ibishya Urwanda turava mu bwiza tujya mu bundi sinzi niba mumaze kubibona dufite abahanzi benshi turagira abashya kandi bafite n'impano nziza dufite umuhanzi the heroes monsieur azakazi afite impano sibyo sinzi nimba mumuzi ariko ntasanzwe jewe araririmba nkumva sinzi afite indirimbo nziza cyaho zirebe kandi uzishaka jya kuri YouTube rero aheruka gushyira indirimbo cyashya hanze yitwa Cheers ni indirimbo nziza cyane ni indirimbo nziza ahubwo abantu bari kwibaza ngo aba manager b'iki gihe basigaye bari he ngo aba manager ni ba Alexim yaboke bonyine tukiri kuri Alexim yaboke yamaze gutandukana tayari na Charly na Nina tariki 20 kapsa bararangizanyije ntabwo mbizaho berekeye tuzahamenya buriya mu minsi iza pole sana kuri fan club ya Charly na Nina ariko mukomeze mubashyigikire n'ubundi aho bagiye bazakomeza gukora by the way wasanga bagiye kwagura ibikorwa byabo nk'uko bari kubivuga ariko hanze public bari kuvuga ngo noneho birarangiye byabo oya mubakomereho kandi ibyiza biri imbere amakuru yaravuzwe menshi cyane ngo bamaranye imyaka itanu oya bamaranye imyaka ine kuko Charly na Nina na Muyoboke batangiye gukorana mu 2014 mura kuva turi mu 2018 urumva ko ari imyaka ine by the way batangiye kera kabisa nanjye ndumva mbizi neza cyane batangiye ku ndirimbo yitwa Ngwino basoreje kuri Try Me bano bantu bari seri batangiye kuri Ngwino bashoreje kuri Try Me bagize bati Ngwino ahubwo siyo bavuga ngo genda go out okay basoreje kuri Try Me indirimbo nziza cyane cyari igihe cyiza cyo gukomezanya wenda ngo bakomeze ibindi wenda byari byakubwizanya ukuri n'ibiki byose hari igitero ninavuga ngo nta kigoye kubaka icyizere nicyo kintu kigoye icyizere rero cyaranze hagati ya Charly na Nina ndetse na Muyoboke cyarahagaze ariko twizere neza yuko bazakomeza gukora kandi bagakora neza kuko nibo bakobwa bonyine ni nabo bahanze muri kino gihugu bafite idarapo ry'u Rwanda murabizi hanze twumva ba Davido tukumva ba Diamond ariko hano kapisa mu Rwanda nibo bantu bafite idarapo bararizamuye da wasanga bagiye kurizamura ku mugabane wa Amerika kandi bazamuye idarapo ry'u Rwanda ikindi bafite tuwa bagiye gukora mu bihugu byo hanze Imana izabafashe babisohokemo neza tugikomeza n'amakuru yacu dushimire cyane muterankunga wacu Bic ni karamu nziza cyane yandika neza haba kuzuba haba mu mvura ihora ari Bic ni karamu rero wasanga ahantu ahariho hose ku mabutika ariyo yose yo hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda jayo waki karamu yitwa Bic niyo karamu idashobora kugutengo kureba ibikorwa byabo bafite na new Bic bafite Bic nshyashya bagenduka ibibareba bakorera hariya muri Chic kabisa bakakugezaho produit bana noneho nta nubwo barabikusangisha huri babigusangisha ahantu uri produit zazo ikaramu Bic bayigusangisha ahantu uri hatandukanye bigo by'amashuri rero ibigo bya leta ndetse n'ibyikorera ku giti cyabo bikoreshe
Nakoze rero shuti bakunzi b'ikiganiro cyacu. Nezerwa sho turi kumwe namwe. Mushaka kutugezaho ibikorwa byanyu mu misi z'abari kutugezaho yuko twajya tubasura abahanzi tukabazanira ni vuba cyane tuzajya tubabazanira tuganire mu kiganiro ndetse ibintu bigende birushaho kuba byiza. Nakoze rero kubana natwe naho ubutaha.